Wadukomeje gukaza mu kiganiro waramutse Rwanda tukaba twinjiye mu nsanganyamatsiko yacu ya mbere tugiye kuganira ku burenganzira bw'abageze mu zabukuru mu mpera z'icyumweru gishize akaba hari umuharabaye umunsi cyangwa se harazirikanwaga umunsi wo kuzirikana ubuzima bw'abageze mu zabukuru hano mu Rwanda rero umunsi warabaye ngo twanabigarutseho makuru yacu asanzwe ariko tugiye kureba uburenganzira abageze mu zabukuru baba bagomba kugira n'ubuhe ese kugeza ubu abo mu Rwanda ubwo bavutswa n'ubuhe ese intambwe wende imaze guterwa mu kubafasha twumva gahunda zitandukanye za leta zibafasha kubaha amafaranga kubaha no kubafasha no gukomeza kubaho byose tugiye kubiganira tukaba duhaye ikaze Gahongayire Aurélie akaba ari komiseri muri komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu tumaye ikaze murakoze cyane tukaba kandi duhaye ikaze Mugabo w'Ishema Elia akaba ari umuyobozi w'ihuriro cyangwa se ni organisation mu muryango ushinzwe gukomeza gusigasira no gufasha abageze mu zabukuru witwa Sindagiza tumaye ikaze nawe murakoze cyane reka wenda mpere kureriye abageze mu zabukuru mu Rwanda babayeho gute babayeho neza babayeho mu buryo bugoranye nk'umuntu utajya wenda ufata umwanya ngo batekerezeho wamubwira iki kugeza ubu ngubu ese ubundi iyo tuvuga ngo muzabukuru ni kuva ku myaka ingahe ya murakoze cyane reka mbanze mbashimire uyu mwanya muduhaye wo kugira ngo tuze tubashe kuganira ku burenganzira bw'abageze mu zabukuru mu by'ukuri iki ni ikintu gishimishije kuko nta nubwo ari ibintu bikunze kuvugwaho cyane niyo mpamvu rero tubanje kubashimira mu by'ukuri abageze mu zabukuru reka mbanze mvuge ko kimwe n'abandi banyarwanda bose babayeho mu buryo busanzwe nk'abandi baturage nk'abandi banyarwanda birumvikana kuko muri rusange tubayeho neza ariko iyo tuvuze abageze mu zabukuru nabo ntabwo ari ukuba ngo babayeho nabi ariko reka mvuge ngo kubera ikigero baba bagezemo cy'imyaka byumvikane yuko umuntu ikigero cy'imyaka abageze mu kizabukuru kuva uburyo umuntu asamwe agenda anyura mu bice bitandukanye cyangwa se mu nzego zitandukanye z'ubuzima rero umuntu yakiri mutoya birumvikana ntabwo afite imbaraga kubera ko aba ari mutoya uko agenda akura akagwiza imbaraga agashobora gukora akibeshaho akirukanka akajya aho ashaka agakora ibyo ashoboye afite imbaraga kimwe ni ko umuntu ateye hari ikigero cy'imyaka cyangwa se urwego umuntu ageraho birashoboka ko umuntu yaba akiri mu myaka mitoya ari umusore ari inkumi akaza guhura n'ikibazo cy'uburwayi cyangwa se cy'ubumuga bikamubuza kuba yakora ibyo yashoboraga gukora yaba atari afite icyo kibazo ibyo ngibyo birumvikana ko ntabwo bije umuntu kuba afite ari umuntu ufite uburenganzira ufite ubushobozi ariko icyo gihe icyo kibazo agize kigatuma adashobora kugira ibintu byinshi ageraho birumvikana ko bimushyira ahantu afite ikibazo cyihariye iyo rero umuntu ageze mu zabukuru naho ari naho wenda nasubiza kiriya kibazo muvuga ngo izabukuru ni ikihe kigero ni ryari ibi ngibi ni impaka zimaze igihe zigibwa hirya no hino ku isi ntabwo kugeza uyu munsi abantu bari bamara kumvikana ngo izabukuru wenda ngo ni imyaka 50 ni 55 ni 70 ntabwo byari byemezwa kubera ko akenshi biterwa nuko umuntu yabayeho hari igihe umuntu abaho ubuzima bumufasha gukomeza kugira imbaraga akaba yagira n'imyaka 70 hari igihe umuntu aho mu buzima ujya kubona yagira na 40 icyo gihe ntabwo abarwa ko ari mu zabukuru ntabwo ari byo umuntu afatira niyo mpamvu bavuga bati twebwe nko muri Australia ni urugero cyangwa ahandi mu bihugu byateye imbere aravuga ati nko ku myaka 65 ubu umuntu agifite imbaraga ku buryo ho bavuga bati ugeze mu zabukuru kumva barabaraza 65-70 noneho ariko akaba nk'ahandi nko muri Afurika mu bihugu bimwe na bimwe umuntu aba arabaho ubuzima bubi bavuga bati twebwe nko ku myaka 50 uretse ko n'umuntu w'ubona yarashize nta mbaraga agifite ariko kubera n'ubuzima abantu barashyingiwe ari abana bakuzukuruza ari abana ugasanga ku myaka 50 umuntu afite abuzukuru none bakavuga ati ariko nazo ni izabukuru bituma rero mu by'ukuri nta myaka runaka bafashe ngo bavuge ngo izi nizo zabukuru ahubwo cyakora baza kuvuga bati nibura nk'impuzandengo ku myaka 60
mu muryango w'abibumbye baravuze bati reka tube dufatiye kuri 60 ariko buri gihugu cyo gishobora kubifata dukurikije icyo amasezerano n'amategeko mpuzamahanga bateganya kubyara byose abahari kuko nuriya munsi ujya kujyaho kubera ko ibyo byose byaganirweho ubona mu Rwanda abageze mu zabukuru bafashwe bate tugendeye kuri yama mpuzamahanga ariko kandi tubaze babiri baraza kubisubiza neza murakoze abageze mu zabukuru ubundi n'abantu bagomba kwitabwaho by'umwihariko uburenganzira bwabo buba bugomba kwitabwaho kuko ni abantu bari mu cyiciro bageze mu cyiciro cyo kugira intege nke kugira intege nke ntibivuga ko batishoboye kuko ni kimwe n'abandi banyarwanda bari mu byiciro bitandukanye by'ubudehe hari abishoboye hari abatishoboye ariko kubera za ntege nke z'umubiri wabo turababungabunga by'umwihariko nanavuga ko komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu ifite inshingano y'umwihariko yo kwita ku burenganzira bw'abageze mu zabukuru nka bamwe mu byiciro by'abantu bafite intege nke mu gihugu cyacu rero iyo turebye nkurikije n'inshingano za komisiyo uko tugenzura iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu ahantu hose haba mu nzego za leta haba mu zigenga ahantu hose tukagenzura uko uburenganzira bwa muntu bwubahirizwa no kubageze mu zabukuru turabikora tugenzura uko abarigeze mu zabukuru bari mu bigo bibitaho akenshi ni bya bigo by'abihaye imana mu by'ukuri usanga nabyo ubwabyo biba bifite ubushobozi buke cyakora icyo nanone dushima mu gihugu cyacu kimaze gutera intambwe mu rwego rwo kubahiriza uburenganzira bw'abageze mu zabukuru ku buryo nubwo hari icyo kibazo cy'amikoro make bagiye bagererwa inkunga ihabwa ibigo bifite ubushobozi buke ikindi ni uko mu igenzura twagiye dukora hirya no hino mu gihugu dusanga hari intambwe yatewe mu gufasha abageze mu zabukuru batishoboye aho bahabwa iriya nkunga y'ingoboka aho bagenda bubakirwa inzu zo kubamo bahabwa mitiwere hagiyeho muri no minsi cya kigega cyo kwizigama cyo kuzigamira ejo heza tukabona mu by'ukuri ari za gahunda nziza zigamije guteza imbere uburenganzira bw'abageze mu zabukuru ariko nanone bikaba bisaba by'umwihariko gukurikirana uko izo gahunda zishyirwa mu bikorwa ariko muravuga leta muravuga gahunda za leta ariko duhere no mu muryango ubundi baba bafashwe bate kuko ari naho hibanze leta izayunganira uko babayeho n'ubundi yaba bakiri mu miryango cyangwa se bamaze kugera muri ibyo bigo bishobora kuba bihari kugeza ubu ngubu ikindi atubwire ese mu bushakashatsi mukora mu bukora mute ese koko izo nkunga z'ingoboka n'ibindi bitandukanye aba bageze mu zabukuru bagenda bahabwa nuko bose zibageraho yaba mu mijyi yaba mu biturage nyira ngo ziriya gahunda mu by'ukuri ni gahunda nziza zo gufasha abageze mu zabukuru batishoboye guhabwa iriya nkunga y'ingoboka ariko nanone ishyirwa mu bikorwa haraho rikiri ikibazo aha rero bikaba bisaba ko leta n'abantu twese dufatanya tugashyiramo imbaraga kugira ngo mu by'ukuri niba ugeze mu zabukuru yaragenewe inkunga y'ingoboka ayibone kandi abayobozi bamufashe kugira ngo imugirire akamaro usanga mu miryango ngira ngo bajya batugezaho ibibazo bamwe na bamwe bavuga bati amafaranga yanjye sinatinze kuyabona sinayabonye hari n'abandi bajya bavuga bati umuntu uri hariya abona inkunga y'ingoboka kandi afite ibibazo ibi n'ibi impamvu uranatubwira impamvu ziba zarabaye ngira ngo bisaba rero ko abantu barushaho kubikurikirana bagashyiramo imbaraga ahanini biterwa n'uburangare bw'abayobozi bari aho iyo ayo mafaranga yatinze kubageraho mu by'ukuri niba barayagenewe ari uburenganzira bwabo bagombye kuyabonera ku gihe ikindi bakabafasha kuyabyaza umusaruro twumva rero aho hagomba kongerwamo imbaraga kugira ngo koko uko leta yashyizeho izo gahunda zo kubagirira akamaro kw'abageze mu zabukuru baba batishoboye akenshi badafite abandi babitaho ni ngombwa ko
bibafasha ubundi mu gihugu cyacu ugeze mu zabukuru abagomba kwitabwaho n'umuryango we n'abamukomokaho ibyo biteganywa n'amategeko ariko nanone hariho igihe usanga adafite n'umuryango wo kumwitaho cyangwa se ugasanga mu muryango nyarwanda abana bigiriye I Kigali bagiye kwishakishiriza akazi umubyeyi yasigaye wenyine rimwe na rimwe ntibanamwitaho ntazi niyo bari ngira ngo rero ni ugufatanya tugakangurira n'abaturarwanda bose ntabana kwita ku burenganzira bw'abageze mu zabukuru by'umwihariko ubona uruhare rw'umuryango mu kwita ku bageze mu zabukuru ari uruhe mwe mubana nabo mu zibazo byinshi cyane wende kuba barusha n'abandi ya murakoze cyane reka mbere ko icyo mwarimu bajije mu mwanya washize mu by'ukuri ku byo mwavugaga bijyanye n'amasezerano mpuzamahanga cyangwa se n'izindi nyandiko zaba ziriho ku burenganzira bwa muntu najya mbabwe kugeza uyu munsi mu by'ukuri haracyari ikibazo gikomeye ku bintu bijyanye n'amasezerano mpuzamahanga ku bijyanye n'izindi n'imirongo migari ku bageze mu zabukuru ibi ngibi biriho ku bindi byiciro by'abantu ariko kugeza ubu nta masezerano mpuzamahanga yari yaboneka ku bijyanye n'uburenganzira bw'abageze mu zabukuru ubu nibyo dushyizeho imbaraga turimo gukomereza gukorera ubuvugizi bwa umuryango w'abibumbye ube wakwemera gushyiraho aya masezerano cyakora cyo hari itsinda ryashyizeho ririmo kubyigaho turizera ko mu gihe kiri imbere bizaba byakunze mu rwego rwa Afurika hari amasezerano y'inyongera bashyizeho avuga ku burenganzira bw'abageze mu zabukuru ariko nubwo abayobozi b'ibihugu bayashyizeho ariko ntago bayasinye ntago bayemeje kuryo kugeza uyu munsi bayemeje mu kwezi kwa mbere 2016 ariko kugeza uyu munsi igihugu kimwe gusa nicyo cyabashije kuyemeza reka mvuge gutyo kandi kugira ngo ashyirwe mu bikorwa nuko abayasinywe nibura n'ibihugu 15 yemejwe icyo ngicyo ni ikibazo mu Rwanda naho turimo kuvuga hariho za politiki zitandukanye ku buryo butandukanye imirongo migari kwita ku bantu batandukanye ariko ku bijyanye n'uburenganzira bw'abageze mu zabukuru kugeza uyu munsi nta politiki iriho nta mirongo migari yari yashyirwaho mu by'ukuri ni ibi murimo kuvuga bijyanye n'inkunga y'ingoboka bijyanye na za gahunda za Girinka na za VUP nabyo ni ibintu bigenewe abantu batishoboye muri rusange niko nibwira ariko ntabwo wavuga ngo abantu kubera kusanga higanjemo abageze mu zabukuru abantu bagira ngo ni imfashanyo y'abasaza ni gahunda z'abageze mu zabukuru ariko nta hantu ushobora gusanga bavuga ngo mu nyandiko bivuge ngo izi ni gahunda zigenewe abageze mu zabukuru icyo ngicyo ugasanga ko biracyari ikibazo mu by'ukuri mu bijyanye n'inyandiko ariko noneho Eli hari amahirwe dufite za nsindagiza hari gahunda zitandukanye hari ibihugu ugeramo ugasanga hari ibigo nk'uko mukanya yari ari kubivuga ugasanga umubyeyi abana baramutaye ari wenyine mu nzu kandi rimwe na rimwe nta mbaraga ageze mu myaka ijana murabizi ko abanyarwanda bararama hari abo tujya tubona afite imyaka ijana cyangwa inarenga ugasanga umusaza nta kihereza ikintu na kimwe ese hari gahunda zitandukanye nk'imiryango nk'ingi mujya mutekereza ku buryo mushobora kugeza n'icyo gitekerezo kuri leta ihari yo gushyiraho ibigo bitandukanye by'abageze mu zabukuru cyane cyane ko usanga cyarabaye igisubizo nko mu bihugu bitandukanye byateye imbere cyane ugasanga abasaza bafite za maison de repos cyangwa se ahantu hashoboka bashobora gufashirizwa yaba n'imiryango yabo yewe na leta cyangwa se n'imiryango nka nsindagiza n'iyindi ya murakoze cyane ahangaha ni nacyo twari turimo kuvuga noneho ku bijyanye n'uko bafashwe mu muryango cyangwa mu rugo mu by'ukuri reka tuvuge ngo ibi bigo iyo tubireba tubona ko ni amaburakindi ubone mu by'ukuri umuntu yakabaye urumva umuntu yavukiye mu muryango akurira mu muryango arashaje noneho ukamujyana ahandi hantu ukamukura mu muryango mu by'ukuri ni amaburakindi biba bibabaje ubundi twebwe turavuga ngo nibabandi badafite uwo muryango n'abadafite umuryango ariko noneho ese mu Rwanda twakabaye tugera ntuvuga ngo uyu muntu afite umuryango ku buryo umujyana ahantu twebwe mu by'ukuri turavuga ngo umuryango nyarwanda mu muco wacu nuko tubayeho n'indangagaciro zacu ubona ko nta muntu wakagombye kuba adafite umuryango ku buryo niba umuntu adafite abana ntagire abuzukuru ntagire abantu bari hafi bamuzungurutse ariko turi mu mudugudu burya mu by'ukuri umudugudu twe tubona ko wakabaye ari umuryango nawo n'undi muryango nawo n'umuryango ku buryo abantu bageze mu zabukuru si benshi abari umwe ari babiri bageze kuri icyo kigero mu by'ukuri turavuga ngo abantu bo mu mudugudu bakagombye kubizirikana ko uyu nguyu ni umubyeyi wacu bakagerageza kumufasha bakamuba hafi bakamusindagiza bakareba ikibazo akeneye icyakora aho bidakunze akaba yagira ikigo ajyaho ariko cya kigo nanone wajya kureba ese kiriya kigo agiyemo
cyo kiramufata gute bafite ubushobozi iki bafite ubumenyi iki niyo mpamvu nko mu bigo bimwe na bimwe aho tugenda tujya usanga kubera ko nanone nta mirongo migari leta iba yatanze kuri kiriya kigo usanga umuntu arimo ariko mu by'ukuri akaba ari uko afite aho aryama bashobora ahangaho umuntu ashobora gutibaza iyo mugenzura uburenganzira bwa muntu ahangaho muri ibyo bigo Eliya avuga ntabwo umuntu ashobora kuhajya azi ko agiye gufashwa ariko ugasanga haburiye n'ubundi burenganzira ahubwo hari ubundi buhungabanyirijwe n'umutekano cyangwa ntiyitabweho reka mbanze mvuge ku kijyanye n'amasezerano mpuzamahanga Eliya yavugaga avuga ati amasezerano mpuzamahanga yerekeye uburenganzira bw'abageze mu zabukuru ntarajyaho nibyo koko arimo aratekerezwaho ariko mu gihugu cyacu hari amasezerano atandukanye twagiye dusinya hari itangazo mpuzamahanga ryerekeye uburenganzira bwa muntu ryo turi ibikubiyemo tubishyira mu mategeko y'u Rwanda hari amasezerano mpuzamahanga mu by'imbonezamubano na politiki u Rwanda rwashyizeho umukono muri 75 hari amasezerano mpuzamahanga mu byerekeye ubukungu imibereho myiza n'umuco ayo masezerano yose agenda agaruka kuri bwa burenganzira bw'abageze mu zabukuru ndetse n'ibikubiyemo byagiye bishyirwa mu mategeko y'u Rwanda harimo constitution n'andi mategeko ariko byumvikana ko na politiki y'abageze mu zabukuru irakenewe iri mu by'ukuri irimo iratekerezwa ariko nka komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu dusaba ko yakwihutishwa kugira ngo ishyireho ya mirongo yose y'uburyo abageze mu zabukuru bafashwe minisiteri zibishinzwe mu by'ukuri irimo irategurwa ariko dusaba ko dusanga igomba kwihutishwa kugira ngo ibyo bibazo byose birusheho gukemuka uburenganzira rero cya bya bigo niba ari ahantu bagende bakabonera umutuzo cyangwa nta bundi burenganzira nagira ngo ngaruke ku burenganzira bw'abageze mu zabukuru nanavuga ko iyo tuvuga uburenganzira bw'abageze mu zabukuru tuba tuvuga uburenganzira nk'ubw'abantu bose basanzwe hari uburenganzira reka mpere ku burenganzira bwihariye reka mpere ku burenganzira mu bwisanzure no mu mitekerereze abageze mu zabukuru mu bibakorerwa ubundi baba bagomba kugishwa inama bagomba kugishwa inama bakagira bwa bwisanzure bwo gutanga ibitekerezo abageze mu zabukuru bagomba kugira uburenganzira bwabo ku myemerere agasengera mu idini ashaka muri uko kugenzura ibyo bigo mu by'ukuri twasanze aheshe nk'ikijyanye n'imyemerere usanga basengera hafi aho ngaho aho begereye cyangwa se aho banyiri ikigo baherereye aho ngaho ugasanga naho birumvikana ko haba harimo imbogamizi icyakora ku bijyanye n'uburenganzira bwo kubaho ku mibereho myiza kubona amafunguro twasanze rwose byubahirizwa nta kibazo gihari nubwo ubushobozi usanga budahagije mu kubera ko n'abantu bakunda guhura n'indwara kubera imbaraga babagezemo ubuvuzi naho baravurwa bafite ubwishingizi mu kwivuza bose abo twashoboye kugeraho ikindi nuko n'abageze mu zabukuru batishoboye hirya no hino bahabwa mitiwere muri ya nkunga ibagenewe munyemerere mu kanya wenda tugiye twibariza Eliya turimo turanajyana no ku minota ya nyuma ariko tubanze twumve bano bamwe mu bageze mu zabukuru baganiriye n'umunyamakuru wacu ubwo hizizwaga uyu munsi bagira icyo batangaza ndetse harimo n'icyo bishimira kugeza ubu ngubu yitabwaho neza kuko nkanjye ubu sinkibasha no guhinga kuko dufaranga mu kwezi iyo tuje turantunga nkamererwa neza n'umugore wanjye kuko ninjye n'umugore wanjye abana banjye bo bariyubakiye ubwo rero nkamererwa neza nkumva meze neza nkaba nshima Kagame watugiriye akamaro rwose Imana izamuha umugisha iteka ryose nyakubyara nyaguheka nyaguhara mu Rwanda rw'umubyeyi wacu Kagame n'ubu kuba ndiho niwe Imana izamufashe azagumya turwaneho abakecuru nk'uko yaduhaye tubando tuzaduherekeze yampaye umuriro yangizemo ariko mfite n'umusaza wanjye afite imyaka 90
arakamba kamba ariko baduhaga twadufaranga twinkunga ari byo bishimira baravuga ibyo bakorewe ariko wa mugani ugasanga nubundi nkuko Elia bivugaga biri muri gahunda zikorerwa abandi banyarwanda nkurikije ibyo abantu bavuze Elia nibyo madame Aurélie avuze umuntu yakumva abageze mu zabukuru mu Rwanda nta kibazo bafite niko mwe mubibona nkasindiza bwo kuvuga ko nta bibazo bafite ntago byoshye nawe nkuko yabivuze arishimira ko hari byakozwe ariko haracyarimo nibibazo kuko nk'iyo tuvugana n'abageze mu zabukuru usanga haba mu rwego rw'umuryango nk'ubu ngo murabizi ko umuntu arakora kagira umutungo n'uburenganzira bwo kuwukoresha abantu bageze mu zabukuru akenshi iyo bamaze kugera mu zabukuru usanga twebwe abana babo n'abuzuko nabo bari hafi tubabuze uburenganzira ku mitungo yabo tukaba ngo ntabwo bashoboye kubijera ahubwo no hakaba ari twebwe dusa nabo bibakorera bakabura uburenganzira bwo gukoresha umutungo wabo ikindi abageze mu zabukuru bakunda kuvuga n'urugero nk'uko mwabivugaga bakunze kubera intege nke z'umubiri bakunze kurwara cyane noneho kugeza uyu munsi rero baba barimo kuvuga ati iyo tugeze kwa muganga basigaye batubwira ngo turwaye zabukuru ngo ntabwo bavuga ubukecuru cyangwa ubusaza ugasanga nanone umuntu agera kwa muganga mu by'ukuri ugasanga bo bakunze kuvuga bati kubera iki abandi badushakiye ahantu serivisi niba umuntu aho ugenda wakwinjira ukaba ufite umuntu kumva mu kigero cyageze nizo zabukuru bakabimenya akamenya ko ntaza mvuga nihuta icyo ndwaye ariko abanza gusobanura iyo ndwara afite mujye ari muri ibyo batumurongo ni mugari mu kecuru bakaba ukabona ntago yitaweho mu by'ukuri ku buryo wa mwumva wenyine icyo ngicyo kikaba ari ikibazo ku buryo noneho niyo urebye neza ndwara kandi twavugaga nkigiye kureba ugasanga mu by'ukuri birabirwara byose bibibasira ugasanga inyinshi zitangira kuvurirwa ku rwego rw'ibitaro by'akarere ugasanga ahantu baba bari ntabwo izo serivisi bari babasha kuba bazibonera nko kuri centre de santé ku buryo bashobora kugera mu buryo bworoshye ariho bagera mu buryo bworoshye wajya kureba ugasanga mituweli afite ntabwo ibasha kumufasha kwishyura biriya byose ko agomba gutanga amafaranga menshi kandi uyu nguyu ntabwo agifite akazi ntabwo agifite uburyo bwo gukora noneho ugasanga abenshi barabyoroye kuko ni kure biramuhenze nta buryo afite nta n'umuryango wenda afite icyo ngicyo ugasanga ni ikibazo uburenganzira bw'abageze mu zabukuru uyu munsi wajya kureba nanone dufata urugero uko imyaka igenda izamuka niko umuntu aba arimo kugenda abura amahirwe yo kuba yabona n'urugero nko kujya kuri banki ngo afate ideni afata inguzanyo agira icyo akora bareba imyaka yawe ubwo ngubwo bakavuga ati wowe ntabwo bigishoboka iki ni ikibazo gituma umuntu uko agenda agana mu zabukuru abantu bamubonamo urupfu ku buryo bumva we yarangiye mumbabare mvuga urugero rw'umusaza umwe hariya kuri mu Kigali yari ari mu muhanda ajya ku kazi arimo kugenda gutya imodoka iraza iramugonga imucakagoro gatakara nka hariya noneho we agiye arivuje ageze gute aho birangiriye agiye kugira ngo agiye mu bwisungane muri assurance noneho baramubwira bati muze wowe ufite imyaka ingana 65 batere ashiko wowe wararangiye n'ubundi nta kintu ufite iyo umuntu ari mutoya birumvikana ariko wowe ni nkaho bamubwira bati n'ubundi nta cyapfaga kugeza uyu munsi yagiye mu nkiko yagize gute ariko ngo imyaka ye ngo iragaragaza ko nta kintu yaragisigaranye ku ruhande rw'amategeko rero dusoza urumva hatarimo icyuho kuba amategeko yose yaba ku rwego rwa leta yewe n'izo sosiyete zigenga zigaragaza ko umuntu ugeze mu zabukuru amahirwe yo kubona ubuzima buturutse kuri ubwo buryo bwose yari yaravugaga bigenda bigabanuka ntabwo kiri ikibazo wenda dusoza ngira ngo nk'uko yari yabivugaga ubundi ni inshingano za leta zo kurinda uburenganzira bwa muntu imyaka yaba afite yose yaba ari umwana yaba ari umukuru yaba ari umutoya biri mu nshingano za leta ariko nanone ku kijyanye n'imibereho myiza amasezerano mpuzamahanga y'uburenganzira bwa muntu avuga ko leta igomba kugeza buri muturage wese ku burenganzira bwa muntu ariko bijyanye n'ubushobozi bw'igihugu bijyanye n'amikoro igihugu gifite tukaba rero dusanga uko igihugu kigenda gitera imbere ni nako n'ibyo abaturage bakenera birushaho kwiyongera kuko biterwa n'urwego bagezeho rwo kubaho aha rero bikaba bisaba ko leta muri ya politike twavugaga y'abageze mu zabukuru abantu barushaho gutekereza kuri ibyo byose bigendanye n'ubuvuzi bw'abageze mu zabukuru
ibigendanye n'imibereho yabo yose tukumva muri ya politike bizakemurirwamo kuko ni ngombwa ko bihabwa imirongo. Ohere imbere yuko tubarekura wenda gatoya ndagira ngo umbwire uretse ibijyanye n'amategeko. Ese nka komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu mukora iki noneho kugira ngo wa muco umuco w'abanyarwanda kera urubyiruko rwimukiraga abakecuru ibi ndabivuga kuko rimwe na rimwe muri izi modoka zisanzwe usanga abakuze bahutazwa rwa rubyiruko rutazi ese abo bantu bafite imbaraga zingana iki n'ubuhe buvugizi mukora bitari no mu rwego rw'amategeko ahubwo mu muryango muri rusange kugira ngo aba bantu bubahwe boroherezwe mu nzego zose mu buzima bwose busanzwe ngira ngo nkuko mubivuze usanga wa mugana abantu basa n'abagenda batumuco cyane cyane abakiri bato ni ngombwa rero ko tuyigisha mukora iki tugatoza abantu uburenganzira bwa muntu komisiyo muri za nshingano ifite harimo no kwigisha ibigendanye n'uburenganzira bwa muntu dutanga ibiganiro hirya no hino mu baturage tubasanze aho batuye ni kimwibanda mu midugudu twibanda ku burenganzira bwa muntu ari uburenganzira bwugeze mu zabukuru dusaba abaturage ko bazirikana uburenganzira bwa baba baturage baba bayobozi bakabwitaho bakabafasha bakamenya kugeze mu zabukuru nawe afite agaciro afite uburenganzira bureshya nubwo ndi muturage kuko uburenganzira bwa muntu n'uburenganzira buvukanwa umuntu wese agira kandi akabugira kimwe nundi ntavangura irya ryo ryose birumvikana hari byakozwe hari nibyo nabageze mu zabukuru bwabo bishimira ariko akenshi twumva uyu munsi tuganiraho iyo wegereje gerageze no mwaka hagati mujye mukora ibintu bituma abantu bahumenye uko tubashimire cyane dushimire Gahongayire already akaba ari komiseri muri komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu mwakoze cyane kubana natwe natwe turabashimiye kandi tubashimiye uyu mwanya mwaduhaye n'uruhare mugira mu guteza imbere uburenganzira bwa muntu ndetse no kubikangurira abaturarwanda mwakoze cyane dushimire cyane rero mugabo w'ishema Eli akaba ari umuyobozi w'umuryango wasindagiza wita kubageze mu zabukuru mwakoze cyane murakoze cyane kandi koko nkuko mubivuze mureke dukomereze batari rimwe mu mwaka amategeko turadukomeza n'ikiganiro cyacu tugiye kuganira ku nama mpuzamahanga zatumira ku munsi w'ejo inama izwi nka Youth Connect.